njya numva muri ngiyewe umva nyine barahari aho nka yamvuga ati buriya harahantu bari nyine nuko ntarababona kuko muri ngiye nta n'ikintu kiranzamo kimbwire ngo nuburi ntabariho muri ngiye mporana ikizere barahari ni niyo mpamvu kuri n'uyu munsi wa none ndavuga ati ahantu bari barahari nuko ntari kubabona wenda nibabona ibi byose bazumva Eric bareba udufoto noneho bumve ni ibyo bintu byose n'ahantu naba naratoraguwe byanze bikunze ntihazaburamo abantu bose batuye igihugu ntihazaburamo umuntu uzanyumva cyangwa areba n'udufoto akamenya ni nayo mpamvu uyu munsi wa none kuba ndimo ndashakisha umuryango wanjye nuko mfite icyizere cy'uko bahari kandi nzababona mwana nyine nkimara kumushakisha maje kumubura pe nari narihebye nzi ko umwana bamwishe umwana bamukandagiye kuko hari abantu benshi nzi ngo bari baramufungavunze nzi ntubundi se wenda yatoraguye n'umuntu mbese utabasha nk'uwo wenda kubera ko icyo gihe muri ubwo bwire tu abantu batoragura abana hariho uwamutoraguraga ari umugiranabi akamusiga hamusize ubwo nk'ibisimba bikamurya nanga iki ubwo namajije kubona gutyo niho amatsiko ntabwo nzi ngo nzongera kumubona ariko kubera imana turongeye turamubonye Yeah.
dushima bagaruka n'abantu ubona nyine utaha mu rugo ukavuga aha ni mu rugo hariya ni mu baturanyi nk'uko wabona iyi nzu ukabona n'indi uvuga ngo nari menyereye ubuzima nk'uko wenda aka karere kose kaba muri sale imwe ubwo ababyeyi nyine baramvana mu kigo baranjyana mu muryango wabo bari bafite umwana umwe w'umukobwa uyu nguyu baranjyana barandera twari babiri bonyine njyewe n'uyu nguyu kuko urumva niwe bari bafite w'imfura yabo ariko baravuga nyine muri njye ngiye kuba imfura we ankurikire noneho nyuma haciyemo imyaka igera mukeya nibwo babyaye uyu nguyu kuvuga nyuma yaho babyaye abandi bana babiri bo ntabwo babashije kuza n'ababyeyi ntabwo babashije kuza kuko ejo bundi twiteguraga kuza ahangaha umupapa yagize ikibazo nyine abungubu ararwaye urumva umumama nawe aba agomba gushaka umuntu kugira ngo amube hafi kuko uyu muntu arwaye cyane aba agomba kugira umuntu umuba hafi ndakura nyine muri uwo muryango baramfasha ndiga muri primeri noneho nyine ntabwo nakundaga kuvuga ndavuga ndi umuntu ucecetse nibwo bampaye uyu nguyu wambaye ishati y'umweru niyo muntu bampaye uyu nguyu ni umusaza w'abangaba bapapa b'ababiri umwe bamumpa kugira ngo ambere umuvandimwe ariko agishe no kuvuga ni ukuvuga ngo
mishuri barat nyine baravuga tugomba kwitana noneho agiye kwa ko nta ntago navugana bagancecetse noneho we icyo yakoraga ko yari umuntu ushabutse ukunda kuganira n'iki kandi yaranandukaga ntabwo twari burwane ubwo nyine anyigisha kuvuga nkagenda amenyera kugeza igihe ubu ngubu nyine nshobora kugera nanjye nkageza ku rugo mu bantu ariko ikintu nuko rero byaje kugenda ubuzima nyine burakomeza ndakura ndarangiza ubwo turigara mu ishuri rimwe kuko byasabaga ngo niba nize mu ishuri rimwe nawe aryigeho niba nicaye ku ntebe nawe ayicareho turigana turazamuka mu buzima nyine butari bworoshye ariko bwose Imana iradufasha kubunyuramo tuza gukora ibizamini bya primeri mu wa gatandatu ndatsinda njya muri segonderi ubwo tuba nk'aho dutandukanye we ajya kwiga ahandi nanjye njya kwiga ahandi ariko turakomeza ndakomeza ndazamuka icyo gihe hari muri 2010 nibwo natangiye mu wa mbere segonderi nibwo bwa mbere ndi i Kigali ko nagiye muri 2007 nakirwa na mama uriya mwana uyu nguyu uranga ufite kamera uyu nguyu wambaye umupira ujya gusa ubwo nyine ubuzima burakomeza uriya nabumva ko uyu nguyu ntabwo yari ahari twari dutandukanye uriya noneho akomerezaho uyu nguyu yari agereje turakomeza nyine turazamuka twiga ubuzima bwa segonderi segonderi ndayirangiza njya mu wa kane ngiye mu wa kane n'ubundi nibwo nagiye kwiga muri segonderi mu wa kane uyu nguyu niwe muntu wa mbere twahuriye mu kigo umunsi wa mbere turinjirana baratwakirana tujyana kuryama ubuzima burakomeza turi inshuti nk'umuntu twahuriye bwa mbere ndakomeza ndiga noneho uyu nguyu ikintu nawe yafashije mu gihe tutari turi kumwe yanjyanye mu basikoti ko abasore ni muvoma ushobora kujyamo ntuceceke niyo waba utavuga basi uragerageza nawe ukishakamo morale kuko birakunda uwo muryango w'abasukuti wari ugizwe n'uyu musore n'uyu mukobwa hari n'abandi ni nabwo namenye yuko nta kindi kintu na kimwe kiranga kibaho usibye ifoto y'icyo gihe izina no kuba n'ahantu natoraguwe ibyo rero nibyo nifashishije gushakisha umuryango fashisha amaradiyo televiziyo uyu muvandimwe niwe wambwiye ati nabonye uri mushakisha umuryango nanjye ndabona hari ikintu nagufasha uyu nguyu akorera televiziyo ikorera kuri interineti ko abantu benshi n'abataba mu rwanda bakunda gukoresha interineti ku buryo bareba ibibera mu rwanda kuko ntabwo televiziyo iteretse mu nzu nk'ibi amakuru yo mu rwanda ntabwo bayareberaho ahubwo baba bafite ibyo bareberaho bamwe rero niho bambonye nshakisha umuryango uriya muvandimwe uhagaze inyuma nawe niho twamenyaniye ariko biza duhuje ikibazo nashakishaga umuryango nawe arambwira nanjye nta muryango mfite nta n'uwo nzi amazina yitwa nayiswe n'abantu aba bantu bambwiye ko natoraguye 1994 bambwira ahantu natoraguwe ariko nta zina nagiraga kuko nari ndi uruhinja niba wanise izina arambwira ndabwira ko niba wumva nta kibazo ushobora gufata mu ruganda ukaba washakisha umuryango wawe wenda mu gihe runaka kizagera nawe uzawubona nyine turi inshuti kuko nguko uvuga ngo we amateka ye avuga ko yaba yarabyawe byanze bikunze n'abantu baturiye akarere ka Bugesera Kamonyi Ruhango no mu bice by'i Burundi uvuga ngo ntabwo yamenya niba umuntu wamubyaye niba ari umunyarwanda cyangwa ari umurundi kuko ari hafi aho ngaho
gusa nyine kubera imana nyine turakomeza tukabaho nyine kandi nta kibazo ko imana yamufashije ubu ngubu ariga ari hafi kurangiza kaminuza urumva ko nyine ni ibintu imana igenda ikora kubera ko njye ntabwo nzize niga kaminuza kubera ko ntabwo ubuzima nari ndimo ntabwo byari bukunde ko niga kaminuza kuko hari ibintu byinshi bisabwa n'umuryango nakuriyemo ntabwo ari umuryango ukize kuko umuryango nabayemo I Kigali nawo wari ukugira ngo mfashe nige segonderi noneho ninirangiza ubuzima buzakomeza urumva ko njye nabaye mu muryango mu ngo ebyiri ariko mu muryango umwe kuko umukecuru wandeze niga muri segonderi n'umupapa wanyakiriye ankura mu kigo cy'imfubyi babigezemo yarakoze nyine yarambwiye ngo ninyogosenge ubuzima nyine bwarakomeje gukomeza gushakisha umuryango igihe kimwe hari undi muryango uvuga ko ndi umwana wabo ariko nyine ukareba ntabwo umusa ntabwo umeze kimwe amaso ntabwo umuhuje intoki cyangwa iki icyo gihe nyine twitabaza ibizami nyine by'amaraso kwa muganga bigaragaza yuko nta sano dufitanye nta nkomeza gushakisha kuko ubwo ngubu nahisanga utari umuryango wanjye ariko n'ubundi turakomeza turabana nk'uko babonye undi mwana wabo n'ubundi dukomeza turabana neza nta kibazo ubwo rero ubwo navugaga nyuma nibwo Eric uba hanze n'uyu muryango nibwo yampamagaye ari hanze arambwira nyine narakubonye nkubona kuri interinete ushakisha umuryango ariko nabonye umeze nko mu muryango wacu gusa njye ntago mpari ntago mba mu Rwanda ariko nshobora kuguhuza na mushiki wawe na nyogokuru kuko nibo baba mu Rwanda mukaba wabageraho ukagenda bakareba niba koko wabura naye naramubwiye nta kibazo ushobora kumpuza nabo ndamubwiye ati ariko ushobora kuba wenda wanyereka nk'amafoto yabo noneho nkabareba kuko nkareba mbere yo guhura n'abantu ushobora kubanza kureba n'amafoto ukareba koko niba umeze kimwe arambwira nta kibazo wibanza nk'amafoto amafoto yawe yo mu bwana iyo wakuze niyo ubu ngubu ndebe urazimuha ndamubwira ati cyakoze nyine nawe nyoherereza ifoto yawe niba umbwira uvindi imwe na mama byanze bikunze uvindi imwe na mama akaba yarambyaye hari ikintu duhuje nibwo yanyohereje amafoto wenda ifoto ya mbere yari imeze nk'iyanjye nyine numva ikintu cy'ubwoba muri njyewe ndamubwira nyine nyoherereza iyindi noneho ifoto ze zikaza zimeze nk'izanjye noneho ndamubwira se ko wagira ngo nyine wanyibiye amafoto amafoto iye n'ayanjye mpita nyegeranya ndayamwohereza ari bwo yahise anyohereza ifoto ya mama na nyogokuru na mushiki wanjye ndayireba nabwo nkibona ko mama nabonye nyine ameze nka nyogokuru ariko mushiki wanjye we niwe nabonye bwa mbere ko tumeze kimwe mu maso ubwo nyine nta kindi cyakurikiyeho mushiki wanjye nibwo yaje aza ku Kigali kundeba nyine dukora ibizamini byose bishoboka akurikiraho kuzaza kureba nyogokuru ngo arebe ese nyine ko yaravuze ati njye n'ubusanzwe umwana ndamuzi hari ibintu byinshi yari atandukaniye na papa we n'abandi bavandimwe atari kuwe na papa we baba bahuje ibirenge kandi niba nta bintoki ze nyine namumenya aribwo twapanze umunsi nyine nza aha ngaha nyine byose barareba nyine ubwo nyine ibyo ngibyo nyine birangiye nyine bigaragaye ko ndi umuryango uri umuryango uwo munsi mama yarampamagaye na papa aho abakongo muri Brazzaville nawe ahita ampamagara ko ni ukuvuga njyewe ntabwo namuhamagara ntabwo byakunda kuko byonyine kumupipa bisaba gushyira igihumbi kuri telefone nawe kugira ngo ampamagare bisaba ko ashyiraho ibihumbi bitanu yatuvuga n'iminota nk'itatu ariko akampamagara nyine kenshi na mama akampamagara nkamuhamagara nakomeza nibwo nyine twaje gukora uyu munsi wa none
abo bavandimwe bose baravuga bati ntago wagenda wenyine twarabanye mu buzima ububi n'ubwiza tugomba kuzagorekeza tukareba iwanyu noneho n'abataje n'ikindi gihe noneho twese tukazazana ahubwo atari buri munsi tugomba kuzana dupanga kuza turi abantu benshi ariko urumva ni imbere y'uko ukwezi kwashize ntabwo ari kugezamo hafi hagati ariko bamwe kuko abenshi ari abiga kaminuza bihuza n'uko kuno kwezi bahita babapangira ibizami uyu munsi twaje mu gitondo abantu bagera nko muri 30 twari buzane bose bicaye mu kizami ubwo rero biba ngombwa ko abenga bari dukomezanya ariko n'abataje nyine kandi imana nyine ibahe umugisha habayeho mbashimiye mwese bashimiye abagenzi banyu banyuranyije nshimira n'abashyitsi cyane twabanye muri ubwo buzima nshimira na mama witaze mu buzima bugoranye narakoze cyane uretse akabukuru ntekereza ko bigoye cyane sibyo ra biragoye cyane kumva amateka nk'aya ngaya natwe nk'abanyamuryango tumaze kubyumva byaratugoye uhita tubyumva nyine iyo nkuru barayikubwira ariko kubyakira biba ikibazo ariko amafoto bagiye bayacisha impande n'impande turayabona burya hari ukuntu ureba umuntu niyo mwaba mutavukana isura urayibona ukayikurura ukabona hari impamvu ku giti cyanjye n'umuryango reka tubanze dushimire umuryango wemeye kurera Eric akaba ageze uyu munsi angana natwe hari byinshi batakaje twebwe umuryango ntitwashobora kubyishyura ariko imana yo yonyine izabaduhera igihembo reka tunashimire abavandimwe babaye impande ya Eric kuva ari muto kugera angana gutya kuko mu buzima busanzwe muri ya migani yacu baravuga ngo nta mugabo wigira siko bimeze natwe bakuru tungana gutya ntawe ushobora kuba hari icyo yakwifasha wenyine ariko urumva kurera umwana umukuye mu kigo cy'imfubyi urumva wamukuyemo ari umwana muto cyane akaba arenze angana gutya abantu bakuranye nawe ari aba bashiki baje bahagarariye ababyeyi reka tubatume muze kudushimira umubyeyi mubabwire ko umuryango dufatanyije na mukecuru ko Eric yabivuze byose birashoboka kubera imana ariko bikanashoboka nako tubigizemo uruhare rwo kuba Eric yabonetse kugaruka mu muryango nuko habayeho ubufatanye n'abanyamuryango nyirizina bamuba hafi kugira ngo bigaragare vuba vuba ndabashimira mwese rero mwaje kwifatanya natwe ntabwo tubasezereye urugo n'urugendwa nitwa Mukandayisaba Adeline Eric nanjye yatakaye ntaravuka mama yaranwite rero yaburanye na mama mu ntambara ba mama baraza Eric nyine baramubuze barahebye yabuze afite imyaka 2 n'igice ndakeka niko bambwiye byo birangiye mu kwezi gushize mu kwezi kwa gatanu nabwo nibuka neza ashobora kuba ari mu mpera z'ukwa kane cyangwa mu kwa gatanu nibwo twamenye amakuru ko Eric ahari dutangira kuvugana nawe kuri WhatsApp amakuru ya Eric ukuntu twayamenye urabona yakoreshaga YouTube nyine ama internet rero kwa anko umwe yaje kumubona kuri YouTube arimo ashakisha ababyeyi amubonye abona asa n'ufitanye isano natwe arangije afata nimero ze kuko nazo yazishyiragaho aduha ayo makuru aratubwira hari umwana nabonye asa n'uwa mushiki wanjye kamboherereza amafoto murebe ko ariwe koko atwoherereje amafoto turebye ibimenyetso dusanga niwe gusa ntabwo twari kubyemeza neza tutaramubona nyuma yaho nibwo ngewe nagiye kubonana nawe I Kigali ndamufotora amafoto yose ndayazana barareba basanga niwe nyabifuza ko yaza mu rugo igihe kigeze aza mu rugo
bareba ibimenyetso byose bashingiragaho basanga urumva abantu babyaye umwana baba muzi amanuko yarameze bari bakuzi aho umusatsi wageraga intoki se mbega uko Eric yarateye bari bakuzi kuko umubyeyi ntabwo yayoberwa umwana we rero njye nkijya kubona nawe bwa mbere barambwiye umufotore ibirenge intoki umutwe mbese ngerageze buri gice nyifotore ukwacyo nindangiza mufotore wese mbazanira amafoto ibyo byose bashingiragaho nagezeyo ndabimubwira aranyemerera ndamufotora uko babinsabye ndabizana igihe yaje mu rugo rero akuramo inkweto arabereka intoki arabereka amano hose arabereka basanga Eric n'uwacu ubwo rero yarari na nyina nge ndi nyirakuru yarari na nyina ari gufura imyenda yarahagaze uruhande rwe yunamutse umwana arebye uruhande aramubura ubwo rero yarangije kumubura arashaka bajya no gushakira mu mazi umwana baramubura ubwo nibwo icyo gihe rero nibwo nanone bari bari kutugarura mu Rwanda twahise tugaruka twari ahantu hitwa Isake ubwo twaragarutse tugeze inaha dukomeza gushakisha turamubura sinzi n'ukuntu tubavuze bati hari imfubyi ziri mu Ruhengeri mu kigo cyaho turavuga tuti batababuze abana bajye kureberayo baragenda bajya kureberayo bagezeyo baramubura baragaruka nyina aragaruka ubwo rero tubaho gutyo ejo bundi rero nibwo twumvishe iyo nkuru amafoto baratambagije hose hari umuhungu wanjye uri i Buraya muri Amerika atwoherereza ifoto ati murebe uyu mwana murebe nimba mwamumenya tuyirebye tubona ari uwacu tureba niyamushikiwe tugasanga ari bamwe n'uwo nyirarume turebye ni turebye uwo mwana niya nyirarume nabo dusanga turi bamwe twareba n'amafoto ya nyina nabwo tugasanga ari bamwe nuko ubwo rero umwana tureba n'ibimenyetso by'intoki by'ibirenge n'umutsatsi ahantu wari ugeze nabwo dusanga ari uwacu ibimenyetso byose bifatika dusanga ari umwana ari uwacu ubwo rero umwana byadusabye iki kuzajya kumureba nyirizina tutarebye ku mafoto mushiki we yagiyeyo koko ageze yamwibonamo sanga ari uwacu noneho rero byamusabye kugira iki kuza mu rugo ngo tumubone natwe ba nyirakuru na ba nyina se na ba nyina wabo na ba nyirarume araza turamubona tureba amasura tumukuramo n'imyenda amapantaro n'inkweto turareba dusanga amasura ari ayacu ubwo rero muri make uko byagenze ubwo twari turi guhunguka nyine tuva muri Zaire tugeze ahantu twasohotse ishyamba umwana fata imyenda ye yari yaje araramo mu ishyamba noneho njya ndayoza ndayifura ndi kuyifura umwana nawe kubera ko yaje nk'uko abana begera ba nyina bari gufura nawe ajya mu mazi arafura nanjye ndi gufura noneho nkuyemo imyenda ngiye kuyanika nkahariya ngarutse mpindukiye inyuma umwana ndamubura hari abantu benshi cyane benshi batandukanye ku buryo umuntu waburanaga naho umunota umwe ntongere kumubona noneho ubwo turashaka tukaba ari imiryango turashaka njye na se turashaka umwanya uri hano ndanyura ha n'abavandimwe twari turi hamwe nabo badufasha kumushaka noneho umwana tugeze aho umwana turamubura tumaje kumubura rero icyo twakoze bahise bavangwa ahantu ngo ni ukuhava kuko hari abantu benshi batandukanye turagenda tugeze inaha ngaha baza kumbwira ngo hari ikigo ngo kirimo abana ngo ku Gisenyi ngo mu Ruhengeri nsubirayo mfata itike mva hano aho ureba
ndagenda njya mu Ruhengeri njya gushaka mu bigo by'aho ngaho hafi bashiragamo abana umwana ndamubura. Icyo gihe Eric yari afite imyaka ibiri n'amezi arengaho. Noneho ubwo nakoze iki nahise ngaruka. Ubwo barongera hari ahandi bambwiye bita ikivuye ngo hari imodoka ziri zashize ziri kuzana abana ngo bimfubye babuze ababo. Ntabwo nagoyetse nagumijemo ndashaka njyaho ngaho kivuye nshakamo abagiye babona babara babona njyeho uwanjye nkora iki ndamubura. Meraje ndatuza ndasenga muri icyo cyiciro ngire nkigera nkimara kumushaka mubuze ndasenga amashengesho ageze ho garanshirana. Ubwo ngeze n'amatsiko garanshirana mbese numva ko nihweye amatsiko kuko Eric ntazongera kumubona. Nyine icyo gihe namwaka twamwakura agashimiye Eric nawe nyine nk'uko uzi umwana bari yiga kuvuga nawe ngo araho yageze ari kumukura muri icyo kigo amubajije ngo ni Eric ni nkaho wagituriye muri make. Noneho maje kumushaka mubuze mbese niho yamatsiko ko ntakimubonye. Ubwo ndatuza nishyira mu mutuzo ubwo mbivaho mbese ndabireka. Ubwo ndavuga nti ubwo niko Imana yabishatse kuko niwe mwana wanjye w'imfura niwe wa mbere nari mbyaye. Noneho nyuma yaho muri iyi minsi hari ahantu nyine ndi ni kera ndeka kumushaka ni kera namashe mbese nazirikanye nko mu myaka ine turangije tuvuyeyo. Mu myaka ine niho namushatse numva mpeye amatsiko kuko imyaka ine yamaje gushira wa gatanu kugeramo naho ndagerageza ndashakije nkayinjya kuri hashize yari ahantu bari kuzana abana nabwo ndamubura mbireka mbese ubwo ndavuga ntubwo yarapfuye ubundi baramuvungavunze n'ubundi baramwishe gutyo niho amatsiko gutyo. Ubwo rero mbaye nicaye sinzi ukuntu iby'Imana ikora numva musaza wanjye nyine uri mu mahanga uri mu Buraya numva ntereye arantelefonye arambwira ati hari umwana ati umwana namubonye shimiye ati nari ndi ku makuru ati mba ndamubonye. Avuze ati ndamubonye ndavuga nti se wamubonye ute? Ati umwana nawe yabaye intwari yaragerageje abona abavandimwe baramuyamba ashakisha ku ntuza ku byuma hose ntako atagize. Ati sinzi ukuntu namubonye ndamuhamagara ndamubwira ngo hari mushiki wanjye abuze umwana ati ndatunda dohereza ifoto hariho mushiki wawe ubana na mama ari buriya mushiki wa Eric ati bareba ifoto bazohereje. Ubwo barazireba bamaje kuzireba basanga umwana n'uwacu. Barangije umwana yakoze iki mushiki yahise agenda ajya i Kigali agezeyo baramumutuma ngoze agezeyo bakora ibintu mbese byo kugira ngo barebe bakora nk'ibizami bigaragaza ko ngo barebe ko yaba ari uwabo koko asanga ari uwabo. Umwana yakoze iki yaramuzanye amugeje aha ngaha asanga abantu nk'aha ngaha nabo abona abavandimwe n'indi nabo icyo gihe umwana abura bari bahari nabo babona ko umwana naruhakanira umwana ari uwanjye ibimenyetso byinshi bamubonagaho ari umwana nabwo barabibona aravuga ati uyu mwana ni uwacu. Noneho ubwo nanjye aho nari ndi bamaje kumbwira ngo umwana yagize iki yabonetse nanjye wanyereza amafoto nuko niho naje kugera hano barambwira ngo ari i Kigali nanjye umutima uranga ndavuga nti ntabwo narinda ku wa gatandatu kuko nibo bari baraganye kuri 15 ngo niho hazaza nanjye reka nkore iki reka manze nigerereyo ndebe bizagira umunsi nyawo wazaza na nigereyo namurebye narebye ko ari byo ari ukuri. Ndagenda ngeze i Kigali umwana namubonye batari bangira baturuka nka hariya na mushiki atari yamunyereka nahise mubona mukura mu bandi kandi uzi Kigali hariya Nyabugogo aba ari abantu benshi ariko naramubonye mpita mwibwira nta muntu umunyeretse. Ubwo rero maje kumubona nishimye cyane umwana ndamuramutsa na warandamutsa mbese ubwo byavugwa bari bahari nk'ukuntu twaramukanyije bwa mbere tukibonana
ndangije ubwo ni uwo munsi uyu nguyu uri kureba twagezeho kugira ngo twese duhure azane naho bamureze duhurira ahangaha twishima n'abaturage bamenye ko umwana yabonye umuryango amaso ubundi arashukana niko bavuga ariko umutima ntabwo gushuka wowe ubwawe ufite principe ugenderaho kuko njyewe nashoboraga kuba nanabyanga kuko n'umuryango nabonye mbere exam zikaba negatifu iyo mbishaka nari kugenda nkavuga nta kibazo nk'uko bo babivugaga ariko hari ikintu ntari narukumva mu mutima ibintu byinshi numvaga nzagenderaho ni nari ntarayibona ebe biranavuze mbere nyibyo byonyine byatumye mita mvuga ati kabisa ibi nibyo urumva ntago mu buzima ushobora kubona ikintu kikanga atari uko ari nk'ikintu kigukanze ari ikintu ubonye icyo kintu kiba gifite ikintu gisobanuye ibyo byo ni ibintu byambayeho ariko ni ibintu byambayeho bwa mbere mu buzima ntago byageze bimbaho na rimwe hakurikiye noneho kureba urumva noneho umuntu kuvuga ngo tumeze kimwe umuntu aba hehe utaranamubona ukuntu kuri internet noneho kumwibonera live byonyine nibyo bikwemeza nawe byo rero byaje kubaho nyine ntumubona kuno live ndeza nyine dusanga byose noneho tutashikira byose guhera ku musatsi kugera ku mano byose dusanga birahura aho ngaho DNA zo kwa muganga ntabwo zari zikenewe kabisa ntabwo byari bikenewe kuko urumva ubundi hari ibintu ubundi ADN nazo bwazo nabwo kuvuga ngo 100% baravuga ngo tugereranyije muhuza kuri uru rugero ariko ibindi byo ni ibintu bihura nta na kimwe gitandukanye n'ikindi Erike nyuma y'imyaka myinshi warabuze umuryango wawe ubu ngubu warugifite icyizere yuko byibuze hari uzongera kubona ubundi ngiye mvuga ngo nakoze icyizere nyifite guturuka muri primaire ni nayo mpamvu n'abantu twakoze exam bigafailinga bitanciye imbaraga nahise nkomeza gushakisha uvuga ngo icyizere nari nkifite ni nayo mpamvu nakomeza gushakisha kandi urabona ko byarangiye mbigezeho intego yanjye nayigezeho niyo mpamvu kuri uyu munsi wa none nshimira abanyarwanda mwebwe mwese umuntu wese wabashije kumpumuriza wamfashije kumuha ibitekerezo hari abantu bagiye bamufasha butandukanye buriya ikintu cya mbere umuntu uguha inama buriya abagukunda cyane kabone nubwo yaba atakuzi abantu bemeye kuba mama wanjye ubwo ndi umuntu ufite ba mama benshi na bashiki banjye mfite umuryango munini kubera yuko nyine umuntu ubwe hari ukuntu akubona niyo mpamvu nshimira buri munyarwanda wese n'undi muntu wari we wese wansengeye umuntu wambwiye humura uzababona mbese nkashimira umuntu bita Mani Marite na bimunsi nagwashije kuza ariko twagomba kuzana aho yagiye mu Buyapani mu bitaramo ariko ni umuntu navuga mbese buri kimwe cyose cyanjye igitekerezo akambwira wabigenza uko nguko nkamubwira se ko bimeze muri ubu buryo wenda na wabikoroka akambwira ati buriya reka ibyitari ngombwa tukabireka biri ngombwa ibyizanye tukabikomeza kuko ni wagiye aho wenda na numvaga hari ibintu byinshi ntashaka uvuga ati wenda n'ubundi ndabona naba mburetse wenda nkatuzaho akakomeza akantera imbaraga cyane wenda mushimira cyane kuri ubu ngubu umaze kubona umuryango noneho uriyumva gute ubu ngubu nyine ndishimye cyane ahubwo ngiye gusubira mu ishuri hari amasomo nina nasimutse muri primaire yo kwiga ibintu by'amasano yavuze ko ntaziga amasano nta mfite yo kuzabyita ariko ubu ngubu guhera ubu ngubu mushiki wanjye ninjoro araranyigisha namarume yatangiye kunyisha kuri internet akajya nsobanurira iyo mu vindi imwe akanyandikira akanampamagara akabimbwira nibyo bintu nyine ngiye kwiga ubu ngubu Mama wawe mu kanya turi kuganira yambwiye ngo bakwitaga nshimiye kandi ngiye mu kiganiro twagiranye ubwo washakishaga umuryango wavuze yuko wiyise Nsengiyumva urarihinduza bimeze bite ubundi baravuga bajya bavuga ngo izina ni rikujije urumva bo bashimiye Imana yuko bambyaye noneho nanjye maze gukura nsanga nta muryango ngira ntangira gusenga Imana ngo umuryango nzawubone nabuze niyo mpamvu rero ahubwo kugira ngo ndihinduze yose twayongeraho ahubwo amazina akaba menshi kuko urumva ko cya mbere bo bashimiye Imana ko bambyaye ariko bagize ibyago barambura nanjye nsenga Imana irangije noneho ntago navuze ngo nsenga Imana birangire ahubwo nasenze Imana yumva irangije koko iranyumva irangije iranansubiza igisubizo uri kukibona uyu munsi twiriwe twishimye nyine kubera ko iki nasabye Imana kuzamfasha kuzabona ubundi ikintu nuko Yesu nyirimo naravugaga Imana uzamfashe nzabone umuryango wanjye icyo cyifuzo cya mbere